Ariko se chéri, ko mba mbona dukundanye, kuki ugera ugahinduka? Ni ukubera iki? Uzi ko ejo bundi waronyeshe nagira inama yo gusinzira ngo nkwereke yuko hari ikibaye? Aho gusinza ko wari wahwereye, wazanye n'urufuzi, ahubwo se ujya burana ko ujwigirije. Nyine wowe ntabwo ubizi. Ako karimi kandasha kuza agakuramo nkakotsa, kuko rwose urananiranye. Nese buriya wabonaga kuri ukuntu uri kungira, wumvaga ngewe ntagomba kwiga indi mitwe koko? Ahubwo se undi wowe wahinduye ingamba, wenda ukavuga ati: "Ngewe nshatse umugabo umwe, nta wundi mugabo." Urumva ibyo gufatafata ukabireka. Ariko chéri, bibaye ngombwa pe, wagira umutima mwiza. Reba ukuntu dufite urugo rwiza. Kuki ukunda kugira umunabi? Ni ukubera iki koko? So wowe utera se agira ngo buriya erega ubundi buriya ahubwo uzi ko saza ukanyibutsa ibuye, ntabwo tuba twicaranye aha ngaha. Wapi, oya. Urabura iki Ntabwo se turi muhawe? Reka, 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 ntabwo turi bwicarane hano. Ubundi niko Wapi? wambereye. Ntabwo ariko nakubereye, ntundi byose n'ubitera. N'ubundi wasanga wongera ukanjwigiriza nka cya gihe, wa mugani wawe ngo ni ukujwigiriza. Nzakujwigiriza, sinzakujwigiriza, byihorere. Buriya ndashaka kuzagufata gutya kati kati, nkakwereka ko byose ibyo burimo mba mbizi. Cyakora ibintu buri gukora ntabwo ari byiza pe. Hari n'igihe uzankubita kuriya, nibarangiza bagufunge rwose. Naho ubundi reka n'ubundi nibyo washatse. Okay, mbese ubwo nibyo ugamije? Icyo nzi cyo ni uko iminsi y'umujura irabaze, ni 40. Wakongera se mirongo Hari ine igihe n'umwe uzongera ukandika Ni 41, rwose, da ugahita nyongeza uhamagara umwe. polisi. Zayama Nanjye ni gusenge 41, nanjye. Sawa, ntari. Ninkujwigiriza se, reka mbanze nkore ikera, ahubwo mu kanya ndakwereka. Aha ndabona usigaye unywa n'amayoga, ngiye ninywera amazi. Si ubwo wumva inzoga zikumarira iki ubundi mu buzima bwawe? Wa wundi se mwasomanaga hariya ngo nkwi, uzi ko wamudomye nkajya mu munwa urawupfumuye. Ubwo se urongera ugarura bya bindi? Ah, reka reka, ariko wari wambaye neza da. N'ubundi namenyereye kujwigirizwa, wasanga ugiye kunjwigiriza n'ubundi. Aye, turize rwose, turize noze ko nabwo uburenganzira. Nundi aravuze ngo urashaka kuza muri yombi, shaka ko zagenda namba udukomo se. Njyewe reka Gutya nkubwire. kati kati. Chéri, si ureba njyewe, ni ukuri ko Imana, hari igihe uzangira kuriya, nindangiza mpite nkubwira ati: "Mpereza divorce nisohokere hano," kuko ntabwo nzaguma muri biriya. Divorce se wazanye iki? Nazanye iki? Oya, wazanye iki? Isezerano rifite icyo rivuze, chéri. Okay, uzajya uzana enveloppe utanifuse uzuye ibintu. Aha. Tuzi. Nawe iyo utaza kunkunda ngo wumve ko unkeneye, ntabwo uba waratumye nyine nza muri uru rugo ngo nsezeraniremo. Niyo mpamvu ugomba kugira icyo nsohokana kandi gishyitse. Okay, ubwo nyine uzajya unsambanira hejuru, njye nihangane. Ariko se ubundi waramfashe? Ngo niko twasezeranye. Ivugire, ufite umwanya wo kuvuga. Cyakora mbabare utongera kunjwigiriza kubera ndi kwivugira gutya, mbabarire. Kamwe warera cya gishanga ko niko nta n'ibizi bikirimo, noneho byaranakamye. Aha. Ubundi Bizagera nka kurohamo. Na lavabo turayifite, nushaka ugenda unagemo, n'ubundi ndabimenyereye. Ahaha, wakiturije, kankureke, ururimi rwoshywa n'urundi. Sha gaca nyine nuko bimeze, nta kundi ibintu Sha, by'iminsi. cecekere wa mugabo we, sha, cecekere, cecekere. Bimeze bite se kandi? Ibintu by'umugore byanyobeye. Byanyobeye. Ese mubanye neza? Tubanye neza, ariko Uzi ko urugo rwanyu ruri mu rugo mudugudu atangaho urugero ko arirwo rwiza rubanye neza? Ebana, iyo tugiye muneka batubwira uvuga urugo rwawe. Nase ko bajya bavuga ngo uruciye inyuma ntamenye icyo ruri imbere, sha, wayo wajya usigamo. Ariko gace ko uri umukire n'umugore wawe mubanye neza, mupfa iki ko? Reka nkubaze, twarahuye cyagiye, buriya warankorogoshoye, urankorogoshora, unkora ahantu wavuze ngo Kamari ngo aramusuhuza. Harya ninjye wabivuze? Nyibutsa neza. Yambaye. Ibyo bintu ninjye Wowe. wabivuze. Dore twaburiye hano hepfo igihe twe dusohokanye mutwaje marete, we ngo n'ubundi ngo uri kureba ngo n'ubundi ngo uri umugabo w'inganzwa, ngo ntwaze umugore marete n'iki n'iki. None ubwo rero Ega uratangira ni ubwa urazana. mbere urukundo na ruriya nari ndubonye. Ahubwo rero buriya hande se wakorwa uracyakora? Sha, muri iyi minsi nyine na mfite agashomeri, nta kintu ndiho, ariko mfite inama imwe gaca. Subiza ko umugore wanjye yajyaga anca inyuma. Ndabizi. Yarandembeje, byararangiye. Ariko naragenzana umubogari mugira umurinzi mu minsi 2 gusa. Namaze gufata abagabo bose. Kabaye, reka reka, waraba Nabakuyemo miliyoni zo 3. Uko uzigabanya 6. Zose se? Impita nubaka iriya nzu nziza wabonye. Iyi iri hejuru iyi. Iriya wabonye, nubaka akandi kabari hirya, umuntu abaye umukire ubundi ahubwo reka nkubwire ahubwo. Ushoboze ko iyo nama ari inyamibwa we. Umva se, ndaguca make, njyewe umpa ako kazi nzaba gufata ni iminsi mike. Se akazi mwa Nase subiza ko turi inshuti, hari ikibazo kiba kibirimo? None se buriya Rega ufite umugore mwiza, rega nta mugabo utamwifuza. Ubundi ajya gushaka umwiza ungana kuriya kubera cya Reka nkwerekere abagabo rero. Mwaranasaze. Reka nkwereke. Akazi ngiye kukaguha. Aha, ahubwo se si Urumva? wowe. Ngiye kukaguha, ariko sha nkufashe. Oya se, none se uzamusize ku rugo? Nzamukurindira neza, nzagerageza nyine nina ariko nyine nzamurinda neza, nta kibazo. None abigira ute? Nanjye vuba ngo Ahubwo nunabitekereza. Oya, ninabikora nabi tuzihanga. Urama makeya, nzamukurinda, nzabagufatira, tuzanabaca miliyoni 10 wawe. Miliyoni 10? Ubundi uyu nawe usubire mu mugire. Bakoze ko wa mugani, iryo jambo umbwiye niryo. Ahubwo se reka nkwereke, akazi gatangira ryari? Njye none ushaka kumbwira n'ejo nziragira mbwira umugore kwa maye akazi ko kukurindira urugo. Hari umunsi Ubundi tuyitariki nzaza. zingahera iyo umugore agusajije n'itariki uzayoberwa, aturi tariki 14. Ahubwo se Mbo. tukiri aho, uzampemba angahe? Kuko nyine uzaba usigaranye. Hari amafaranga tugiye kumvikana. Hari ayo uzajya umemba ako kwezi, hari n'ayo uzamemba nitumufata. Gusa bwanjye tuzagabane. Wowe manzi umbwira ayo uzajya umemba Kango ku nzajya kwezi. nkwemba 10 ku kwezi. Ayayayay. Uzajya ukora iki se? Naribi ari 10. Mbo noneho. Uzajya umurarana ijoro rimwe, nanjye murarana irindi. Si mwiza se? Si mwiza? Nta mukozi nyikeneye. Nivugiraga. Kare, kare, Ahubwo kare. mba nkubwire, uzamemba ibihumbi Ahubwo. 80, 80 ku kwezi, ubundi mukurindire neza. Reka nkwereke, nzaguha 100,000 ku kwezi, urumva? Noneho Akazi nongera umva nyine. nakabonye. Aha nzajya nguhemba 100,000 ku kwezi, ariko numufata nta yandi nzongera kuguha. Oya, Hi. Njye nzabaca miliyoni 10, 3 zizaba ari izanjye, nasigarane 7. Ako noneho ubaye umukomisiyoneri. Nasuze aho wazivunikiye ubundi. None se iyo barimo Ahubwo mbwira ejo nzaze gutangira akazi. Iyo bari gufata kuri kutsutsu, si umugore wanjye barimo kunyunyuza iminwa. Nga rero no, ahubwo reka nkubwire. Urikumva? Reka noneho uzajya umembya, niba ushaka ko nayandi uzama kigali cyane ntakizi, ariko umuntu akiriye byabasaba gifite kuba kinameneka. Ariko ntaribi sibyo, ejo nzaza gutangira akazi. Nta Ndabyemeye. kibazo sha, nta kibazo. Nzaza Mfite gutangira. umuhini, mfite umuhini. Ubona nta Oya nyine muceri. twebwe Ntari- dusekura umuceri kose ibishanga turi kumwe. Komeza, ntaribi, komeza. Sawa, ntaribi wangu nyine, ubwo nyine gahunda ni ntugasaze. Sawa mwana, ubwo nyine gahunda ni ntugasaze nyine. Ntaribi. Sawa, Iyo sawa. ubuze ukuntu wagogamye nyine. Ah, Pierre. Yo! Neza utese? Nta kibazo, papa wacu. Ariko se mbaye papa wawe gute mwa? Ariko nabirenze rero, si ubundi ze niwabana. Uko umeze nk'utizera ariko. Ndizera. Meze neza. Undi yasubiye tubika. Ugiye he none? Ayayaya, subizi se. Icyo niyemeje kijwa nyikoze. Oya se. Si dore ko nkubwira ko wa mugore wa gace nzamutwara se? Bigezeho se? Twaranasohokanye arepfo kwa Jacques. Reka se bizime neza. Ubutsutsu bibagenda fresh. None ntabwo uzi ubucucu bwa gace. Ubu yanamaye akazi ko kumurinda. Wumva byayabaye. Ubu ugiye kurinda kwa gacara mu Yego, rugo. ku mugore namubwiye ngo nabonye akazi kwa gaca, Ay, ay. wongeye kuzamurinda. Noneho gaca ni ibiki byamuteyera? Ntabwo abizi, aranyizera reka. Aranyizera. Ku gaca. Ariko n'umugore wanjye ntabwo abizi. Mwajyaga musangira, ariko gaca niyo mpamvu N'ubu buriya- turasangira. N'ubu turasangira. Se buriya mugore wawe azabyizera ko wagiye kurinda hariya? Umugore wanjye we ndamwizera, nawe aranyizera. Ariko buriya nyine Ntabwo urumva, yakeka uriya mugore. azamenya, azagira ngo uri mu kazi. We hari ikintu utazi rero. Umugore Kagira wanjye inkuru rero. umugore wanjye njya amubwira ko ari mwiza, ari izobera si iburasirazuba. Ntabwo azi neza ko nta wundi mugore nawe. Umugore ariko ntacyo atwaye. Namubwiye ko ari we mwiza wenyine ku mubumbe. Ubwo se umugore wawe uramutse usanze nawe hari umuntu ugira ukuntu abigenza? Kubera njye rero, reka umugore wanjye isabukuru usibye kugenda nkagura esanse nkamena ku nzu nkarasa ubundi. Nawe aho ngaho rwose Umva ikibazo rero. Kumutwika. We hari ikintu utazi, nta mujura wibundi. Ariko nanone Namufata. namujura. Njye nabamuca inyuma, nabakanca inyuma nkabiyoberwa. Burya hari ukuntu ujya wihumuriza umugore ukumva ko yahura n'undi mugabo. Ibyo se ntabwo ubizi? Ariko uzi ko buri Ahubwo winyereza na saa yabonye undi mukozi washine. Aho nta kibazo. Reka nigendere njye kwirebera umugore, ntabwo ari akazi ngiyemo. Nanjye nari nkomeje mwana, reka nigurukire. Sha boss, ndahageze rero, umugore wanjye mushyize ku murongo, mubwi ko nzajya nama. Nayabonye azanye igikapu wagira ngo urimutse. Oya, nzanyemo imyenda mikeya, se umugore wese azajya namesera bogisara? Nahise ko ndebye nabi. Mayi, hari uje kunsimbura mu rugo mwa. Ariko se gace. Oya mbwira ahubwo mbe ngiye. None se ubwo umugore wanjye ngo azajya kugira gutya gufurira Nyine umva, akazi waje gushaka ntukaze. Kamaye se, si wakamaye, nanjye kugatangira. Wari uje kugatangira. Ahubwo- Ahubwo ukora urakaza ariko. Nari ndimo mbaza niba hageze mufite kadogo se. Eh. Wumva rero umugore azajya umesera bogisara n'amasogisi Oya, n'isengeri. Kadogo azabifura ntacyo. Ariko se ibyo n'akadogo arabifurajya? Oya, madamu nimumfurira. Ntarepfo, nanjye madamu we niwe uzajya umfurira. Oya siga, ariko wowe urantegeka. Urantegeka. Ariko nanjye ndi umugabo. Nyine ndakubwiye ngo nimba ushaka umugabo uzayumvire mu rugo wigendere. Wigendere Ariko rwose. bose naje gutangira akazi, reka hajya. Ubwo nzajya mwita. Hajya murara mu kihe cyumba? Rubyogo. Ko mbonye Nzajya ibyumba mwita Rubyogo. byinshi, murara mu kihe cyumba? Nzajya mwita Rubyogo, kano mfite Kadogo nkagira na Rubyogo. Mva nkubwire, utazansuzugura. Kuba nje gukora akazi kawe si ko ndi umugabo, uri None kubyumva? se nyine- Ahubwo mbwira, ni kugira ngo mbwire ko mbona hari ibyumba kimwe, bibiri, bitatu, urara mu kihe cyumba? Nzakikubwira. Oya, njye nzarara mu kihe? Wowe umva se, uzajya urara hanze. Rero bosi, rero mva nkubwire, akazi kawe nzagakora neza nawe uze itariki, dore n'umugore wanjye aba akeneye kurya. Gusa ku kazi umashye hari ibintu bizajya bikorwa ko ari byinshi ra. Twirengagije ko umugore azamesera bogisa n'amasogisi, wenda akayankarabya rimwe na rimwe, ariko umugore muzamurarana rimwe, nanjye murarane irindi. Amaye nka kibukayire ye, ngiye gusanga umugore wanjye n'inyana y'imbwa.